Amen. Amen. Imana ishimwe. Amen. Tunezerewe Imana kandi kuko tugabanye iki gitondo cyiza, twese turi bazima, tugifite amatsiko twari dufite ku munsi w'ejo, tugifite na bwa bwuzu na bwa bwiza bw'Imana buhaye bugaragarira mu maso yanyu. Inkesha zo mu maso yanyu ziragaragaza neza kuko mwishimiye icyo murimo. Imana ibahe umugisha. Amen. Ubundi kandi dushimiye Imana kuko icyo Imana ihaye iduha cyose duhaye twumva ari igikwiriye urugendo rwacu ruja mu ijuru, kandi twumva cyubatse imitima yacu. Imana ishimwe. Mu mwanya tuvuye gusomera ijambo, turihaye umutwe uvuga ngo agateka Imana yahaye abantu bayo kurusha ab'isi batayimenye, cyangwa se agaciro, uburemere Imana yahaye abantu bayo bayizeye kuruta abatayizera. Amen. Amen. Iri ni ijambo Yesu yabwiye Abayuda ngo bahaye basezerana nawe, ngo bagiraga akantu kari karababayemwo k'akababaro k'ubukoroni bari barakoronijwe n'Abaroma, ngo bakaza babona Yesu ni intwari, n'intwazangabo, ka afite ukuntu azabakura muri iyo ngoyi cyangwa se muri ako karengane. Bakaza babona ibyo azakora, ibitangaza bye n'ibimenyetso, bakenda kwibwira bati uyu nguyu azadukura muri ubu bukoroni, uyu nguyu azadukura muri iyi ngoyi, uyu nguyu azadukamira, kandi uyu nguyu uzogarura ubwami mu Bisirayeli bwari bugize igihe kirekire bunyazwe. Ngo baramubaza ngo ese iki gihe nicyo wenda kugarurira ubwami mu Bisirayeli? Amen. Amen. Kuko bumvaga ubwami bubaremereye cyane, bakumva kubaho badafite ubwami bwabo, bari abaretwa igihe cyose. Yesu ngo aje kubasubiza, abasubiza ijambo rikomeye. Haleluya. Haleluya. Igisubizo cya Yesu gitangaje. Arabwira ngo si ibyanyu kumenya ibyo ngibyo, ngo ni ibya Data wenyine. Icyakora nanjye hari icyo mbabwiye. Imana ishimwe. Amen. Ngo icyakora muzahabwa imbaraga, Umwuka Wera nabamanukira. Imana ishimwe. Iri jambo imbaraga Yesu yavugaga si imbaraga zihwanye na bene izi zindi imbaraga zindi zose tuzi, si imbaraga zihwanye na bene izi ngizi zose abantu baziho abandi cyangwa se baziho ibindi. Ngo yari yababwiye ubwoko bw'imbaraga zirengeye izindi mbaraga. Yego. Imbaraga ngo zomira izindi mbaraga. Amen. Haleluya. Amen. Izindi mbaraga zose zibaho, hari zimwe tuba twaba tuvuga tuti izi ni imbaraga zo zitorwanywa, nta muntu uzirwanya. Ariko ngo ubwoko yarababwiye bw'imbaraga ngo ni imbaraga zimira izindi. Amen. Amen. Ni imbaraga shefu w'izindi, ni imbaraga zirengeye izindi mbaraga. Haleluya. Amen. Ni imbaraga zitohinwa, ni imbaraga zitokwitangwa, ni imbaraga zitohinyurwa. Haleluya. Haleluya. Habe nubwo isi yose yohaguruka, imbaraga mbahaye mbashize ku rwego rutocogora. Amen. Amen. Bene izi mbaraga ngo ako ni agateka twemerewe twenyine. Imana ishimwe. Amen. Ibyo ni isumbwe woza wicarana habe naho uri, naho urwariye, naho unanutse, naho ugowe, ukazuva ngo twahawe agateka karuta utundi. Imana ishimwe. Amen. Ngo ni imbaraga zomira izindi. Haleluya. Amen. Hari ibintu bitatu cyangwa bine abantu bazi ko bigira imbaraga zitaza zitanga. Ikintu cya mbere ni igihe, imbaraga z'igihe. Igihe kigira imbaraga, abantu ntibaza, nta muntu worwanya igihe. Kurya hari nijoro, amanywa agiye guseruka, habe nubwo abantu n'abanyabwenge bahagurukaga ngo bashake umwijima ntibasubiraga kuwubona. Yego. Icyo ni igihe cy'Imana, ni uguseruka gutya, umwijima ugahunga, mukawushaka, mukawifuza, nubwo mwawusengera ntiwoze. Amen. Amen. Izo ni imbaraga zikomeye. Uku nguku amanywa ahari arahari, ariko ijoro naryo aho rija guturukira hariya. Nta munyabwenge, abantu bazabagerageza gukonga udutoroshi n'udutara, ariko rikanga rikama ryinjira rikabinjiriza, mukabona ntacyazimiraga. Izo ni imbaraga z'igihe. Yego. Ikindi kintu cya kabiri abantu bazi ko kigira imbaraga, amen, Amen. ni urupfu. Urupfu rugira imbaraga, rugira imbaraga ku bihumeka byose aho biva bikajya, no kubahumeka bose aho bava bakajya. Abadogiteri baminuje baza bamwe bapima umuntu, bakamenya bamenya uko asa n'uko ameze. Urupfu ruza rwamugeraho, akabura nawe ukuntu avuga, akabura ukuntu aturwa nibwo rwaje. Ruza rwinjirana abaperezida, rukinjirana abakomeye, rukinjirana abantu barinzwe, nta muntu, bene aba barinzwe n'imitamenwa. Kazayamba avuga ngo igihe kimwe mu buto bari baravuga bafunga 10,000 bize murinda wenyine, ariko rwarasisiye, nta muntu, bene aba barinzwe n'imitamenwa. Kazayamba avuga ngo igihe kimwe mu buto bari baravuga bafunga 10,000 bize murinda wenyine, ariko rwarasisiye, ntibanamurashe, rwonyine ruraza rumushyikaho, za ngabo zose zikimucunze. Imana itabarire. Amen. Urupfu narwo rugira imbaraga. Turiko turajyana? Yego. Hari ikindi kigira imbaraga, ni ubutegetsi. Ubutegetsi nabwo bugira imbaraga. Ukubuza mubona ubutegetsi buvuga ngo nta butegetsi bwashyizweho n'Imana, bugira imbaraga buguhagurukiye wewe uri nk'umuntu, ntabwo buguruye, buba bukugusa impande n'impande. Ubutegetsi ntukazutekereza mu bwa Kongo bwonyine, ubutegetsi bw'isi buza bumasha. Hakaba iyo bandika ngo twandikiye nyanaka mandat d'amener w'igihangange, akaza buriya kuri akabura aho asohokera, ati bavuze ngo bantumiye ko. Murabyumva? Yego. Ariko ibyo byose, izi mbaraga bari bahawe zirabirengeye. Haleluya. Amen. Utese gute? Imana ishimwe. Yego. Umunsi umwe gusa Yosuwa yarazihagurukanye, ahagarika igihe, izuba ngo rigeze ku bitamo, ati: "Turacyari mu kazi, zuba hagarara." Yego. Ngo ryama rihagarara, riraceceka, riratinya, yubaha imbaraga ziruta izindi. Amen. Haleluya. Haleluya. Rero ubwoko Yesu yari yabwiye abigishwa, nizo mbaraga mugiye guhabwa. Yego. Amen. Amen. Umunsi Yesu azuka, haleluya, tugiye kuvuga imbaraga z'urupfu. Kandi nazo urupfu rwagiraga imbaraga, rwari rwaryamye hejuru y'Ababurahamu, ruryama hejuru y'Ababeli, ruryama hejuru y'abakiranutsi, rwamara rutyo rurababundikira bose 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 bose, basinzira bose. Amen. Amen. Amaze Yesu baravuga ati umunsi umwe warafunze wakoze. Haleluya. Haleluya. Ngo aragenda nawe wakusinzira akanya gato, ngo arasinziriye iminsi 2, amaze ngo buke ngo ararubyukane, ngo arubyukane rurahunga. Amen. Yego. Ati nabyutse n'Ababurahamu na bande na paradizo yose yari kuzimu yavuye ityo irazamuka. Amen. Amen. Atsinda urupfu, atsinda kuzimu. Haleluya. Kandi yarazutse, ntiyasubira gupfa. Imana ihimbaza. Dusubire ukoreho gaturebe. Ruba ruratsinzwe. Yesu izo mbaraga yari yazibahaye, ngo bahaye imbaraga zohagarara imbere y'urupfu rudapfa. Yego. Amen. Amen. Ikintu cya gatatu ni imbaraga z'ubutegetsi. Haleluya. Amen. Hari ubutegetsi buza bwama buba bunini. Umwami Nebukadineza ngo yari afite ubutegetsi, isi yose yose yagazitiye, ngo bucye abantu b'Imana bakabambaye izi mbaraga. Haleluya. Amen. Ngo yarabahamagaye ati: "Se mwabahungu, ni hehe handi mwatekereje mwobona izindi mbaraga zobakiza amaboko yanyu?" Yego. Mwokandira se ubundi butabazi mufite buvahe? Amen. Amen. Mwaretse kundamya ngo izi sambuka n'aya magondere bivuga, musigare muhagaze, nimumara mukwirwe. Bati kera twahagaze. Ntabwo bambaye imbaraga ziruta izindi. Amen. Bambaye imbaraga ziruta iz'abategetsi. Yego. Amen. Amen. Mu gacu gatoya kera ngo baba babataye mu muriro, agiraga ngo we yahekeje ati: "Mberetse imbaraga zanjye, mugiye kuba umuyongo w'inyuma." Amaze imbaraga nyambaraga ziraboneka. Haleluya. Amen. Ngo bagaragara mu muriro, habe no kunuka umuriro. Umuriro ngo urabatinya, ukuraho gusa ngo twa tugozi bari babohesheje utwika n'abaswa ngo bahoze bagira ngo babatemwo, amaze ngo baba bahagarara. Yego. Nebukadineza ati nanjye natinye we. We yabavuga ati igitangaza kiragwira. Imana ihimbaza. Amen. Ati natanga itegeko, ati umuntu utazubaha Imana y'aba bantu, Yego. Amen, Amen. urugo rwe ruzotemagurwa ruhindurwe icyavu. Amen. Amen. Imbaraga ziruta izindi nizo abigishwa Yesu yababwiye ati nimureke ibyo by'ubwami muzoza mutwara hano muri Israeli. Muzahabwa imbaraga. Amen. Haleluya. Amena. Umwuka Wera nabamanukira, nimubara muzofata isi. Amen. Amena. Ntibayifashe, si zose izi ngizi hasi dukoresha hano n'ahandi hirya no hino. Muri yaravuze ngo Yesu azoganza ibihugu byose, ngo iyo biva bikagera. Amen. Amen. Amena. Kandi yarabiganjije kubw'imbaraga z'Imana. Amen. Dushimire imbaraga twahawe kandi twambare izo mbaraga, kandi uze wumva kuko uziryamanye nk'ikintu kiruta ibindi. Imana iduhe umugisha. Amen. Amen.